Anta twerekeze kuri Rayon Sports ifite umukino mu kanya gato cyane igiye gukina ku isaha saa 8 n'ikipe ya Musanze kuri stade ubworoherane match za kuri live wa gishuti live kuri radio radio dis Cedric Cedro arahatubereye abantu ngo tubararikire nanye ndaba mpari mwakira uraburi muri studio muri studio saa 8 zuzuye rwose Adam zibwo uyu munsi arakora isaha imwe ya mbere na overdrive ni overdrive harya overdrive staff na Bertrand iratangira saa 10 match irangiye hanyuma reka tujye mu mwasha kubanzamo Rayon Sports anto cyangwa abo yazamo barabazana abo yazamo kanye se bose ahubwo yazamukanye bakinyi 28 bose 28 bose bagiye mukanya twavuganaga abo barenze buranga ariko bamaze kugerayo imusanze ariko mu bakinnyi bose bakinnye match babandi twagiye tugaruka ku munsi wejo bakinnye match ya DK yahuje amakipe abiri imwe yari yobowe na Sasha iyindi yari yobowe na imwe ni Sasha indi yari yobowe na Romami Marseille so abo bose bazamutse rero bagiye gukina na ekipe ya Musanze amakuru hari nuko bamwe barakina igice cya mbere abandi bakina igice cya kabiri mutoza ugomba kureba bose uko bahagaze ariko 11 ntabwo bari abaduha bose muri make ubwo abakunzi ba Radio DC birumvikana ko Cedro naza kuba habaye match araza kuyibagezaho gatanu kuri gatanu araza kumenya uko bihagaze ubwo rero nibyo ngibyo muri rusange ba banyamahanga bose barahari barahari ba banyamahanga Ende nanusu yagiye nusu yagiye nusu surumva yabura Samuel yagiye gushaka ubufuna we wa mwataka watsinze gitego bamwita Suleiman Sanyogo wo munyamali arahari hari wa undi bita Jean Pipi nawe yajyanye nabo ubwo hari na ntuza na Makenza arahari nk'umunyamahanga aze antu ubwo 28 nibarenga 28 ubwo harimo nabandi harimo Purumva bashaka bajyanye nka kwa Sterling ebyiri. Oya bamwe mu bigeregeza. Uvuge nka Rayon Sports yari sanganywa bakinnyi abari basanzwemo. Ntibagera muri 10 nabangaye 18 ubwo nabahari. Bari basanzwe. Abari basanzwe nka 18 buri cyangwa se. Bashunga ba Dorufe ukazamuka ukegera imbere. Kazo 11 ishobora kubanzamo wowe uyipanze anta kunganira nk'umuntu warebye imyitozo urumva mwiza mu bonera rijemo. Cyangwa bashunga bubu hari boneri hari bashunga na dorfe ani boneri yarahaje boneri urumva ni uzabanzamo bana moye na sheke yewe ku mugoroba rwose boneri ni ugomba kubanzamo nomero imwe kabiri urambwira ko Makenzi ameze neza arahari gatatu umwanya ra urwanda na umwana bita Axel na Ndize Samuel oya niba ari Makenzi agomba kuza barusha bombi niyo mpamvu agomba kubanzamo gatatu muvandimwe Jean Marie Vianney Crema na master niwo mpamahirwe kubanza mu harundi mu defense resuari master na crema niwo mpamahirwe kubanza na Hussein arahari na mitima master hands crema oya wimbira Hussein sen nta asaziye kuri bench iyo bazana na defense nuko Hussein adashoboye kuko aba akomeye ntabwo bakwirwa bazana abandi ba defense mitima na crema mu mutima wa defense abakaseri babiri afite Rambo afite Wanyama uramenye afite afite Isaac wavuye mu gihugu cy'Uganda Isaac wavuye mu gihugu cy'Uganda numvise ngo umunyitoza ameze neza ameze neza hari Medi aracyahari Medi se nahari mushima imana hagati mu kibuga Medi nawe arahari ubundi bambwiye ko hagati uko Masudi ngo ari gukoresha ikipe Isaac Medi na Blaise ngo bayise ngo ni IBM abareyo barimo ba matici barebye imyitozo ejo ngo niyo Masudi ari guprefera Isaac Medi na Blaise Isaac Blaise na Medi ngo ni IBM ngo ni mediane yabo noneho bataka batatu imbere abataka abatsinze igitego ku muri Sanyogo hari Sanyogo hari wa mu Cameroon bita ngo ni wa mu Cameroon bita Esombe Leandre Onana arahari Watentire wirukanka cyane akina ku ruhande hari mu ruhande se afite mutatu hari mutatu mbedi nawe ameze neza cyane bose 11 no uvuga ngo Mico ari hanze kuri benji icumi hateretse utagize bane batatu batatu ategeza ko Masudi nyuma ariko azakina bane batatu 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 hagati twababonye ngo ni IBM harya IBM ariko bambwiye ko
Medi ngo yagize ikibazo kimvune ntabwo ari buki yumva rwo akwiriye kuba arimo rero wanyama ubwa ritayari rero wanyama Isaac na Nishimwe Brez no muri defense mitima nawe ngo yaravunitse mitima na Medi ntabahari ubwo mu mutima wa defense ni master ubwo master yabahari ari kumwe master agomba kubanza amaho wanyama nakabona akajya mu mwanya wa Medi niya handi kipira komeye niya wakasiriye kipira danangiye niya handi rayira komeye kuko nabasimbura ni beza kugeza ubu ngo bariyo mpamvu gatatu ari bayivuze anta gatatu washyize nde ari kibungo na mujyanama gatatu ni inde mujyanama noza Fideli nyine mujyanama Fideli na kibungo muvandimwe na muvandimwe nibyo ni muvandimwe niyo nashyizeho aba ba mujyanama se babona umwanya kuri muvandimwe muvandimwe niwe mama yirwe kubanza mu keretse umutoza wenda abitekereje ukundi ariko muvandimwe nta kindi yaguriwe no kubanza mu hariye agakye mu kibazo cya mujyanama na kibungo ago akaba hari umukinyi ukomeye aho ngaho ariko iyo 11 yari yonsipa ndumva ikomeye uko byamera kose iyo duhamanyirwe keretse Masudi Juma ibaye ibanjemo cyangwa bavangavanga kubera ko ari bukina ikipe imwe hagakina n'indi ubwo urumva hari indi kipe y'abamico hari indi kipe y'abamico n'abarambo wenda n'abandi ariko 11 bareta urumva bakwiriye kuba arabo ngabo ubwo niyo imurana araza kuba ahura n'ikipe yahuye inase kamana Maxime arahari arabahari ari mu ya kabiri ariko Muri yo tuvuga iya mbere ntiyayibona umwanya ushobora kunyura ku ruhande nawe birashoboka cyane ubwo rero niyo Rayon Sport match abantu barayikurikira live hano ndetse no kuri YouTube channel yacu ni cyane rwose yagezeyo Cedro arahabaye kandi ndumva mugabe na Saddam babikora neza naba Museveni nyine na Janvier bari hasi abantu bayikurikiye neza na match za championa ndumva ariko bizajya bigenda Jerome rwose ariko ati biroroshye cyane ibyo ni ibintu byoroshye za matches zikomeye za matches za championa so yatogeza abantu rwose bazajya bumva niyo batabona amashusho ariko bazajya bumva ijwi bakurikirana match gatano kuri gatano nibyo ngibyo rero Rayon Sport ubwo nokwitegura mukino hanyuma dusoreze mutundi dukuru Police iragaruka I Kigali vuba anta Polisi ntagihindutse ku makuru mfite nuko bashaka kugaruka icyumweru gitaha irihutishwa n'icyo kugaruka bazakinira Nyamirambere ga barashaka kubona uko ubundi sa runganya bahabona gukora imyitozo y'ibyo ejo nare buri barayikodesheje DRC mu gitondo ni ejo nare bakora nyuma ya IS Kigali IS Kigali iri bukore sa mu gitondo polisi za saa 4 no polisi ye IS Kigali buze nyuma polisi kaza mbere ubu nibo bafite kira kibuga bwo. Iyo bibaye ngoma ko ayisigari ikora saa yine n'urugero. Polisi ikora saa mbiri. Polisi ikora saa mbiri. No polisi ayisigari yaba iri bukore mu gitondo saa kumi n'ebyiri cyangwa saa moya. Polisi ikaza nyuma. Bajya bakora mu rukerera se buriya? Ayisigari iyo bafite match bakora mu rukerera saa kumi n'ebyiri baba bayirimo. Ushobora kuba ari ikipe yonyine mu Rwanda. Saa kumi n'ebyiri kabisa baba bayirimo. Iyi minsi akenshi niba ari gukora mu gitondo. Ejo mu gitondo bari bakoze twaje. Iyo sisiteme yo hanze mu bihugu byateye imbere. Nibwo nta kintu mukinnyi arakoza mu kanwa cyo kuvuga ngo icyayi ni iki akihumura ku kibuga kwanza amasaha abiri bakabona kujya kunywa icyayi azi ko nabonye dokumentari y'igikombe cy'isi cy'ubufaransa bababyutsaga saa kumi n'imwe za mu gitondo tayari abajyana mu kibuga ba Pogba bari kwihumura ngo ibi ntabwo twabimenyeshe kuko bo mu Bwongereza muri Maniyu ngo baheraga saa tatu saa abanza gucya akabanza kunywa icyayi na pre-season ya AS Vita iyo sisiteme y'iburayi niyo ibenge yakoreshaga AS Vita igihe yarihuye bakoraga gatatu nicyo kintu cya mirongo cyabanje kugora sugira yarayirimo nyirango yarayirimo cyangwa yaratarajyamo ihuye ntabwo yari yajyamo ahubwo basubiyeyo nibwo nawe yahise ajyana nayo ihuye yaratarajyamo ariko igitangaza cyabaye ihuye sugira yakoze pre-season na AS Vita oya ahubwo nibwo barimo bamuteretera bamujyanyeyo ntabwo mvuga muri cyane igihe baza muri pre-season nanga iriya pre-season nibwo abamupangiraga kujya muri rwa rugendo